dash dash yoga center ku bufatanye na Mega Global Market. Twabazaniye ama mashini yongera imbaduko. Dufite ama mashini akangura umubiri. Dufite ama mashini amasibirenge. Harimo na ama mashini amasamaguru. Nk'abantu bifuza kugira amaguru meza cyane cyane nk'abari n'abategarugori barabikunda cyane. Ari mashini imasa amaguru rwose gatuma ugira amaguru meza. Hari n'izimasa umubiri wose, tubafitiye sauna zimukanwa n'ibindi bifasha kugumana ubuzima buzira umuze. Wagura ukajya kubikoreshereza iwawe mu rugo cyangwa se ukaza kubikoreshereza hariya dukorera igikoni. Hejuru y'ibyo tubafite inyongeramirire z'umwihariko zirimo izifasha mu mikorere myiza y'ubwonko, izifasha mu buzima bw'imyororokere ku bagabo no ku bagore, akazi zifasha abana, hari inyongeramirire zifasha abana kugira imitekerereze rwose yagutse. N'ubundi bwoko bw'inyongeramirire butandukanye bufasha mu buzima bwiza. Dufite n'icyayi kigabanya ibinure kikongera imbaduko. Hejuru y'ibyo kandi musanzwe muzi ko dutanga serivisi ya massage, ariko ku bantu bayikenera nk'umuti. Serivisi ya massage ku bantu bayikenera nk'umuti. Massage twabonye ko igira akamaro gakomeye ku mubiri w'umuntu, gusohora imyanda mu mubiri, gufasha imitekerereze. Massage ituma imikaya irambuka, amaraso agatembera neza, ikakurinda umunaniro, amavunane. Ituma n'intungamubiri buryo zikuyoboka, n'umwuka wa oxygen ugakwirakwira neza mu mubiri, ikerereza n'ubusaza umuntu akagumana itoto. Twanabonye abantu bakeneye massage nk'umuti. Iyi ni massage uza gukoresha ariko nk'umuti, umeze nk'umuntu nyine ugiye kwivuza. Umuntu wese ugira ububabare bw'imikaya n'amavunane ugasanga ubimaranye igihe, ni ikibazo gikomeye rwose kuba wamarana ububabare bw'imikaya icyumweru kigashira, ibyumweru bigashira ubigenderaho. Abantu baribwa imitsi, abantu barwara umugongo wo hasi uhoraho, abantu barwara umutwe uhoraho, stress ihoraho, kubura ibitotsi, ababyimbye amaguru, abantu bakunda gufatwa n'imbwa, guhorana ibinya, umuvuduko muke w'amaraso, ibibazo mu igogora, kwa kundi imitsi ishobora kwikanga, abantu bafite ibibazo bya neurosciatic, abantu bagagaye ibice bimwe n'imwe by'umubiri, abantu bafite za rubaga impande, abafite iminkanyari ku ruhu y'imburagihe, cyangwa se abantu bafite uruhu rwikunjakunje, abibagirwa vuba, abantu bakora siporo mu buryo buhoraho, harimo n'abantu bagagaye ibice bimwe n'imwe by'umubiri, harimo n'abantu bitura hasi. Si mubizi ko hari abantu bajya bitura hasi agahagarara ukabona ashaka kwitura hasi, cyangwa se rimwe na rimwe yagenda ukabona arimo arasusumira cyangwa se atareshya ukabona nk'intugu ze ntabwo zireshya. Abo bantu bose rwose baba bakeneye massage nk'umuti. Ugomba kwikunda nawe ukiha agaciro, ukiha keya, ihe keya rwose. Niba ufite kimwe muri ibyo ngibyo cyangwa se ufite byinshi muri ibyo byose mvuze haruguru, cyangwa se ufite uwawe ubifite, muzane hariya bamukorere massage nk'umuti. Kandi ni ku giciro cyiza rwose, birahendutse cyane. Birahendutse n'ukuntu umuntu wenda aba afite ikibazo kizasaba massage akorerwa inshuro zitandukanye, hakabaho rwose nigabanyirizwa. Murabyumvikana rwose n'ababishinzwe hariya kuri dash dash yoga center. Waba ukeneye izo nyongeramirire, ukeneye izo mashini, abakeneye massage nk'umuti, mutugane dukorera igikondo kuri merezi ya mbere. Ku bindi bisobanuro uhamagare kuri iyi nimero baragusobanurira, ni 0744 069 2999. Nayisubiramo 0784 069 2999. Isi ni ishuri, umwarimu akaba ubuzima. Aho uyu mwarimu atandukanye n'abandi barimo basanzwe, no ku mwarimu w'ubuzima ari wenyine utanga ikizamini mbere yo gutanga amasomo, mu gihe abandi barimo basanzwe batanga amasomo ibizamini bikaza nyuma. Kuba utaratsinze ikizamini cyangwa ari musanzwe ntibivuze ko uzatsindwa ikizamini cyangwa ari mu buzima, cyane ko ikizamini cyangwa ari musanzwe ni isuzuma ry'uko ibyo byakwigishije ntabwo ari cyo gipimo cy'ubwenge. Niyo mpamvu hari abantu babaga ba mbere mu ishuri risanzwe, ariko yaza mu ishuri ry'isaha umwarimu ari ubuzima bikaba byaramucanze byaramunaniye, akaba abandi babaga ba nyuma umwe akanacikiriza amashuri, ariko mu ishuri ry'isi barabishoboye bakoresha abandi babaga ba mbere. Tekereza kwize amasomo menshi y'umwarimu w'ubuzima yagiye baravuga bati inzu y'ibitabo irigendeye, umusaza cyangwa se umukecuru utabarutse ni nk'inzu y'ibitabihiye. Amwe muri ayo masomo rero nyabazanira buri munsi. Muri aka kanya twahari isomo ry'umunsi mu nzu y'ibitabo. Habayeho ubwami bwari buto, ubwo bwami buto bukaba bwari buturanye n'ubundi bwami ariko bwari bukomeye cyane.
ubwo bwami bwombi bwatandukanywaga n'ikiraro kinini. Muri make icyo kiraro ni wari umupaka. Nawe ashoboraga kwambukiranya imbibi z'ubwami ubugari bwo bwose muri ubwo ngo bwatanyuze kuri icyo kiraro. Ubwo bwami bwombi bwagiranye amakimbirane. Bwa bwami bunini kandi bukomeye bufata umwanzuro wo kugaba ibitero kuri bwa bwami buto kugira ngo bubwigarurire. Umwami w'ubwami buto yagize mu bwo babirumvikana. Ahamagara abaminisitiri be ngo abagishe inama y'icyo yakora. Abaminisitiri bose bamanika amaboko bati ntacyo twakora rwose. Kubera ko buriya bwami burakomeye, ni bunini kuturuta, bufite ingabo nyinshi n'intwaro nyinshi ku buryo nta kintu twakora. Ahubwo tumanika amaboko tutiriwe tugorana rwose ngo twigore. Umwami ariko yari intwari. Nubwo yari azi ko ubwami bw'abaturanyi bumurenze, ariko yanze kuva ku izima. Akomeza kugisha inama abandi banyabwenge b'ibwami batandukanye. Hari umwe rero mu basaza b'abiru b'ibwami yegereye umwami aramubwira ati nyagasani ndi kumwe nawe, nta mpamvu yo kumanika amaboko, ahubwo reka nguhe inama itari agasaza. Ndumva ari twe twabatanga tukabatera mbere y'uko badutera. Bavuze ko bazatera mu kimwe gitaha, reka tubatange tuba ari twe tubatera, tugabe igitero rwose tubagwe gitumu. Bishobora kudufasha kurushaho kurushaho twategereza ko bazadutera tukirwana. Nidutegereza ko badutera, icyo cyumweru baragikoresha bitegura neza urugamba. Reka tuba ari twe rero tubatanga tubatera. Nubwo twatsindwa tuzatsindwa nk'intwari, aho kugira ngo dutegereze badutere badutsinda hanga. Umwami yishimiye icyo gitekerezo cy'umweru, arangije ategeka ingabo ze zose kwitegura. Atumira urubyiruko ngo ruze gufatanya n'ingabo ku rugamba. Ku munsi wakurikiyeho bafashe umwanzuro wo gutera. Muribuka ko nababwiye ko ubwo bwami bwagabanywaga n'ikiraro. Bamaze kwambuka ikiraro, binjira muri ubwo bwami bagiye gutera. Umwami yahise ategeka ingabo ze zose n'awarimo yajyanye nazo yuko basenya cya kiraro. Buri wese yatangajwe n'icyemezo umwami afashe cyo gusenya ikiraro, kandi ariho bari kuzanyura bahunga umunsi urugamba rwabananiye. Umwami yahise atangaza ati ubu nta yandi mahitamo dusigaranye, ni ugupfa no gukira. Ni ukurwana nk'abasamurai bushido, ni ukurwana mpaka dutsinze cyangwa tugapfira ishyanga. Nta yindi plani n'imwe dusigaranye, nta no guhunga dufite. Ingabo zose zahise zumva ko ari ugupfa no gukira, zataka umwanzi zitizigamye, zimugwa gitumo ku bw'umuhati no kurwana batizigamye. Byarangiye batsinze urugamba gutyo. Impamvu nyamukuru yatumye batsinda urugamba ni ukurwana byo gupfa, kutagira andi mahitamo ya kabiri. Aha rero twabonye ko harimo amasomo abiri akomeye cyane. Isomo rya mbere ni ugutera mbere yo guterwa. Tera mbere yo guterwa. Tega umutego mbere yo kuwutegwa. Mu guhangana n'ibibazo iga gutera mbere yo guterwa. Nimvuga gutera mbere yo guterwa, ushobora kubikoresha mu buzima bwose bwa buri munsi. Izigame kugira ngo nihaze ibibazo by'amafaranga bizasange warabitsinze mbere y'uko biza, wabiteze mbere y'uko bigutega. Biri byuya byinshi mu bihe byiza bizakurinda kumena amaraso menshi mu gihe cy'intambara cyangwa se mu bihe bibi. Iyungura ubumenyi kugira ngo nihaze ikibazo kigusaba ubumenyi runaka kizasange ubufite. Irindi somo ririmo ni uko buryo ufite ubundi buryo bwo kubigenza. Iyo ufite ubundi buhungiro, birangira utarwanye byo gupfa. Kandi iyo utarwanye byo gupfa, biragoye ko watsinda urugamba. N'urugamba rw'ubuzima ubundi banakubwira ko niba udakwiriye kubipfira cyangwa se utiteguye kubipfira, ntukwiriye no kubitunga. Niba utabirwaniye byo gupfa, ntukwiriye no kubitunga rwose. Zirangabo zatsinze kubera ko zabonaga nta buhungiro, cyane ko ikiraro bari bagikuyeho, nta yandi mahitamo bari bafite. Iyo ufite amahitamo arenze rimwe rero, ku ruhande rumwe bavuga ko ari byiza kubera ko bikurinda ubwoba, ariko bishobora gutuma amahitamo ya mbere adatanga umusaruro kubera ko ntabwo yakoresha neza, ntabwo yakoresha byo gupfa. Bivugwa ko iyo ufite amahitamo arenze rimwe, birashoboka cyane haba hari ibyago byinshi ko nta na rimwe uba mu mutsinzi mu buryo bwuzuye.
Iyo ushaka kuba umutsinzi mu buryo bwuzuye ukoresha amahitamo amwe gusa kandi ukayakoresha mu gupfa no gukira. Bakubwira ko iri mu bintu byose nta na kimwe burimo mu buryo bwuzuye. Iyo iri mu bintu byose ugatanga tanga hana hariya hana hariya hana hariya nta na kimwe burimo mu buryo bwuzuye. Ariko iri muri kimwe mu buryo bwuzuye biranashoboka ko waba mu bintu byose. Kora ko kimwe ukijyamo mu buryo bwuzuye kigakemuka mu buryo bwuzuye ukakivamo ukajya mu kindi nacyo gutyo. Nacyo kigakemuka mu buryo bwuzuye. Ayiko iyo uri mu bintu byose nta na kimwe urimo mu buryo bwuzuye. Iyo ushaka ko umutsinzi mu buryo bwuzuye ukoresha amahitamo amwe gusa ukayakoresha mu gupfa no gukira. Ntabwo ushobora gutanga ijana ku ijana by'ibyo usabwa mu gihe ufite plan irenze imwe. Muranibuka rya somo twigeze kwiga rijyanye na plan B na plan A. Ntacyo plan B ibikivuze mu gihe wakoresheje plan A ibyo gupfa. Iyo wakoresheje plan A ibyo gupfa, plan B iburizwamo. Kabone nubwo ubushakashatsi bugaragaza akamaro ko kugira plan B, harimo nko kugabanya ubwoba no kongera wenda icyizere cy'uko nubwo byakwanga najya mu bindi, nubwo byakwanga najya muri iyo. Gusa ikintu gitangaje nuko abantu benshi babaye batsinzi mu buryo bwuzuye kuri iyi si ni babandi batangira gukora ibintu byo gupfa nta plan B bafite. Iyo ufite ikintu wishingikirijeho birangira icyo wagerageje bwa mbere kitaguhiriye kubera ko ntabwo ukirwanira byo gupfa. Iyo ufite amakarita abiri yo gukinisha aba ari ibyago byinshi byo gutsindwa ku ikarita uri bukinishe bwa mbere. Iyo ufite ikintu wishingikirijeho kindi aba ari ibyago by'uko icyo witabaje cya mbere kidatanga umusaruro. Abantu benshi rero bageze ku nsinzi ikomeye mu buryo bwuzuye ntabwo ari babandi bari bize plan zirenzemo. Abuga benshi mu bakabyinzozi mu buryo bwuzuye ko kantu ko mu buryo bwuzuye mukumve ni babandi bahitamo hagati yo gupfa no gukira. Iyo wahisemo hagati yo gupfa no gukira rero nuko nta plan B ubusigaranye. Ubushakashatsi bugaragaza yuko kugira plan B pe ni byiza. Hari ukuntu nyine biguha amahoro bikagushyira muri comfort. Ariko iyo ufite plan B aba hari ibyago byinshi ko plan A itari butanga umusaruro wuzuye. Ubu rwose n'ubushakashatsi buzwi bwakorewe muri kaminuza ya Pennsylvania bwarabigaragaje. Bafashe amatsinda abiri y'abakorera bushake bayakoresha ubwo bushakashatsi. Bamwe bakoresha plan A banafite plan B. Nimvuga plan B ni kwa kundi nyine ujya gukora ikintu runaka ariko ufite uburyo bwa mbere bwo kugikora mukagira n'uburyo bwa kabiri. Muri make uri mu kazi ariko wizeye n'ibindi bintu runaka, wizeye imiryango, wizeye ibindi nyine, hari utundi tuntu ujyamo. Birangira akazi utagakoze neza na bya bindi ujyamo nabyo utabikoze neza kubera ka kazi ntabwo gakora byo gupfa. Biba binoroshye ko nako kazi wagatakaza cyangwa se uri muri business zirenze imwe, uri muri ibi, uri no muri biri, ok ibi n'ibyanga sa kindi zaba ibyari kindi n'ibyanga nzajyana. Birangira bya bindi n'ubundi koko byanze. Nubwo byakunda ntabwo bikunda mu buryo bwuzuye. Nabahaye urugero rworoshye nko mu kibuga cy'umupira w'amaguru, umutoza aba afite umupango wa mbere w'abakinnyi akagira n'umupango wa kabiri w'abakinnyi, babandi baba bari ku gatebe k'abasimbura. Ibyo nibyo kugira plan A no kugira plan B. Plan B ni abasimbura, plan A ni abo ngabo yabanjemo. Iyo rero umutoza afite plan B hari igihe plan A babandi yabanjemo n'undi birangira batamuhaye umusaruro. Ariko noneho iyo ari abakinnyi bonyine afite, abo yabanjemo aribo bonyine afite, barwana byo gupfa, bahatana byo gupfa. Abashakashatsi rero bafashe amatsinda abiri y'abakorera bushake bayakoresha muri ubwo bushakashatsi. Bamwe bakoresha plan A ariko banafite plan B, abandi bakoresha plan A gusa badafite plan B. Biza kurangira babandi bakoresha plan imwe aribo batanze umusaruro kurusha abandi bari bafite plan ebyiri. Nibyo ndi bakubwira ngo umusirikari usigaranye isasu rimwe mu mbunda ntashobora gukora ikosa, aritwararika cyane bitandukanye n'umuntu ugifite magazine yose y'amasasu. Iyo ufite plan B amahirwe gukora cyane ukagera ku ntego yiyemeje aragabanuka. Ibi rero byongera gutsindwa kwa plan A. Ni iryo somo rero riri muri kano gakuru rwose. Hahandi ubishaka ukabiharanira byo gupfa nka kuriya ruriya rugamba rwagenze. Niba udashoboye kubipfira ntabwo ukwiriye no kubitunga. Uwo mwuka wo kubipfira rero uza cya gihe nta kindi kintu cyo kwishingikiriza ufite. Nibyo nta bindi
ugomba kubyaza umusaruro ibyo ufite kandi mu buryo bw'ijana ku ijana. Nibikunyura mu myanya y'intoki urapfa. Iyo wizeye umutekano w'agatebo kawe nta cyakubuza gushyiramo amagi yawe yose. Ntacyo bitwaye gushyira amagi yawe yose mu gatebo kamwe mu gihe wizeye neza ko uyacungira umutekano uhagije. Mu bintu byose rero ibi byakora mu bucuruzi n'ahandi hose hatandukanye ushobora kugerageza bino bintu kandi bigakunda. Abantu bakoresha plan A neza ni abantu bafite ubushobozi bwo gufata risk kandi bakaba bizeye cyane. Bisaba kuba witeguye bihagije kugira ngo ugendere kuri rihame. Ariko umuntu utiteguye niwe ugira plan zirenze imwe. Umuntu utiteguye bihagije nawe wishidikanyaho ntabwo yizeye ubushobozi bwe. Ni ugira plan zirenze imwe akaba ari muri bari no muri biri ari muri bari no muri biri abari kubagarira yose kwera katazirizera ntabwo nyine yizeye. Ariko iyo uziko ibintu urimo bishobora kwera ubirwanira byo gupfa.